Tuzajya kwa muganga bari gukomeza kuko buri kwezi saa tujyayo bari gukuhagaze nase James tuzagenda karengo nzinduke nitegure tuzagenda ejo mu gitondo saa moya ahubwo se yanje kuva twava kwa muganga urumva bimeze bite sha James ubu ndumva nta kibazo mfite cyo nsigaranye ni kimwe cy'ukuntu iyo ngiye kwibuka ibintu bihita bigenda sinzi impamvu humura kuzagenda unywa imiti buhoro buhoro uzagenda biza gusa iyo ndebye ikintu nigeze kubonaho cyangwa umuntu nari nzi biraza nkibuka Ange ejo nituva kwa muganga nsasha mu iduka urebe ko wagura imyenda Sha James nukuri wa mbere imfura pe kandi ndagushimira ku bintu wankoreye n'ibyo ukinkorera ubu ngubu aho gusa James tuzagenda namba yo gurya nta kibazo okay Mais où t'es-tu? Nadine, ça dirait pas un gars. Non, mais là, j'ai couru hier quoi. Y a pas mal de gens qui ont. Non, pas un peu chez eux. Je ne sais pas si tu es un homme. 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 Tu es un ubu nta kintu na kimwe ushobora gukora wabanje gutekereza none se Sheri wari ntuzaguma muri iyi nzu njye rero ntabwo mbona yuko umuti w'ibibazo biri aha ngaha ari ukwimuka uriya ni umuzimu ahantu hose twajya wahadusanga kubakurikira rwose
ibyanjye ndabona bigenda bibibazo gusa ndabona amaherezo nshobora kuzasigara muri iyi nzu njyenyine kandi ntaho nahera mbwira neto ukuri kuko ndamutse mubwiye naba nikozeho sinakora Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu Si on bouge, à quoi James, vous avez trouvé un travail de mission pour vous avoir goûté. Je ne sais pas si vous avez vu les gens. Ah, vous avez vu les gens qui ont été en train de se faire. Je ne sais pas si vous avez vu les gens qui ont été en train de se faire. Je ne sais pas si vous avez vu les gens qui ont été ndaza kugwiriza imiti uzajya kwirangiza byashize wiriwe gute wowe ndaba nta kibazo hanyuma ikibazo ufite impamvu biri gukomeza kuza ni ukubera hari ibintu bibi wagiye uhura nabyo mu buzima bitari byiza ariko ndaguha indi miti uzajya kwirangiza warakize nta kibazo James, leo yungu simbele we. Wow, kuna veri wepe. Hawa ndo fatase? Uya, hara na yipi mne, iyo siramwe. Hago nenzi kuberu kwa vizanga ape, kuna veri wecha. Kuna veri wepe. Urakozi, dekajeko ambari indi zengene, kisinja?
Nadine. None se kandi wowe ugiye hehe? Mabuja, nubwa mbere nkoza hano hagenda batanyirukanye. Ariko sinabasha kuba hano pe kandi ku mpamvu nawe utayobewe. Nadine, nuko inatwe ibintu biri kwa muri nunzu. Naruhare tubifitemo. Kena gwa kwiye kugenda kandi nimaze gufata nka muri umuna wanje. Oya mabusha, ntakusa mbashinje. Twabanye neza ariko birarenze. Reka ngende. Bye. Nadine. Nuko uko impambara pe mugende. Ndakwinginze. Naho ndi muntu nabana nawe. Kuno narinzi. Kena nimaze kumenyera. Oya mabusha. Oya. Ntago byakunda. Reka ngende. Nadi wambabariye koko. Ngenda nkunda uyu mugore kandi kubimubwira ndumva birimo kunanira nzahereye koko ngiye gukora uko nshoboye nzabimwereke mu bikorwa nawe se umwana azabibona Gira kaho, gira kaho, gira kaho, gira kaho. Gosa ni pomade ngusigire. Gira. Asigire ho ngiye koroherwa da akose shiri wibutse guhamagara ku kazi n'usasanga baragushimbuje narabahamagaye muri ino minsi ariko sa nanjye byo mfite ubwoba yuko nzagera nkasanga baransimbuje ha mbara bahamagaye ni byiza akose shiri
tugomba gushaka undi mukozi. Renadine wamfashaga none yarigendeye. Kandi uko indi igenda ikura, niko nyine ndushaho kunanirwa. Mukwiye tugashaka undi mukozi. Ariko kuno kwezi gushire mbanze mpembwe, hanyuma tuzamushaka. Ariko rero tugomba gushaka umukozi twarimutse muri iyi nzu, ko nta mukozi wakwemera kuza kuba muri iyi nzu. Ariko shire wanjye tuzagushaka kandi vuba. Ange, baruberewe pe. Ahantu twacaga hose abagabo abasore bakurebaga nkumirwa neza neza. Akajumse nukansetse. Nukuri si urwenya. Abagabo abasore bakurebaga kancanga neza neza. Sha Jumse, ni byose mbikesha wowe. Kandi nzahora ngushimira. Aje. Kuva aho nakuzaniye ahangaha, ibintu byinshi byahindutse muri njyewe. Ibiki James? Aje. Urabona turabana, ariko nifuzaga ko tubana nk'umuryango. Kambera umugore akubera umugabo tukubaka umuryango. James, ndumva ngo twatwihuse cyane kuko sindanakira neza, ahubwo twaturetse nkabanza ngakira ibyo bindi tukazabiganira nyuma. Kandi burya nubwo natuvugana, hari ibintu bimwe na bimwe nkitekerezaho bitatuma mpita nubaka urugo ubungubu. Anja, tukubwize ukuri ko ngukunda cyane cyane pe, kandi niteguye gukora ibintu byose nshoboye, ariko ndakwinginze pe, mbabarira umbere umugore, mfungurira umutima wawe, mubere umugabo, nanjye mfungurira umutima wanjye, twubake urugo, kandi sinzaguhemukira, ndabikwijeje. Chérie, tu te comportes à mes années. Non,
ntago meze neza nyina wabaye iki se ku kazi banyirukanye dejo barakije no kuzana umukozi wo kunsimbura gusa sinzi impamvu bibiri kubaho mana yanjye kuki bibiri kumba ariko edi ushobora kuba ufite imyaka mbona igisigaje ko hari urupfu wa mugore ntukomeze kumbwira ubwo bugambo ntagufatanya n'agahinda afite ahita nguhonda ubu ngubu ndabona ko yana edi ibintu naniye pe njya kugenda bikanga bw'urukundo nkunda edi ariko ndumva bindambiye ngibyo ibidayimoni birarabikubita umuntu none no ku kazi bamwirukanye ngiye kwirengagiza urukundo nkunda edi ngende nawanga icyo abyaye nsabe ababyeyi imbabazi bazambabarira ho yereka ngende umukozi wa hano umuntu yinjira mu nzu we kajya ngo nta muntu uhari fiyete mwiharira mamani bari no kubona mpamvu yo kazi numva akazi kajya kubonana neza neza kubera gutekereza umwana wanjye papa ni ngize amahirwe kongera kubona umwana wanjye nakwishima kandi namubara ibyo yakoze byose mfasha ayo mahirwe se wayakurahe
gusa bacu umugani kinyarwanda ngo ibyo kibazo nakiri gato umuntu yamubarira none se wakora ikindi gusa amahirwe nayo kumubona. Byakubayeho biragoye kubyakira ariko ihangane se James bene byongera kwibuka bigahita bigenda byagenze gute n'ubu sindabyumvishe Fiston yarapfuye koko byagenze ute
Chajemsi ebyo niwe wishe fist Pole ni ukuri. Eti twarahuraga namubaza amakuru yawe na Fisto akambwira ko atabizi. Sha Demusi, uyu wabonye ntabwo ari Fisto ahubwo ni umuzimu. Tubyibagirwe dutangira ubuzima bushya n'ubundi sinigeze nkubabaza nzakufata neza uko nshoboye agahinda wahuye nako nzakakwibagiza ibyishimo wabonye nzabiguha ndabigusezeranya James, ko amaze gutya mukesha imana nawe ikubwiye iyo mpamvu ibyo wansabye mbikwemere nzaba umugore wawe rero thank you so much Papa mugomewe waranyishunze zubusa none nanye ngiye kwihorera mbabarira mwana wa mbabarira n'ukuri pe oya wewe kutambabarira ukanya ku buzima Thank you.
Anne. Karan. Ndawe rero yakuze ubutangira kwambara imyenda ikurekuye. Yampana yo nago nyashaka. Ko mama nayo ntugakabye. Nasi nda yameza 5 gusa. Ahubwo ni bambwiye. Ejo twahoze tuganira kuri wa mugabo wawe. Hajya mama, nangejeye nkubwira. Uri mumbwira uburyo bamwirukanye ku kazi. Nyo kumwirukana ku kazi. Ugize utama daimoni. Ntangiye gusinzara ongereye hano. Kuva nagira sinize nsinzira n'umunsi wa rimwe. Gusa. Mama, uriya muhungu ndamukunda cyane. Ntabwo nzi nimba nzashobora kubaho. None ndi iruhande rwanjye. Mwana. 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 Humura Imana nibishaka muzongera mubonane. Shima Imana ahubwo kutapfuye.
We. Uri muzima cyangwa? Hmm? Uri muzima? Sister, pick another. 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 Pick another.
cha. Mwopjenere sha, rareba, reba, reba, we, ndabjina we. Rocket dupe, babu marire. Kafe oramite. Gwino, gwino, kijandere. Gwino, karibu. Chaferi. Senyi, ufira, osis. Tugene. Mwana, kuri rubaichi. Namuzi. Mama, uri ani wa mugabo wanje. Ni bishobora. Ni gutya yabaye. Mama, ndamutwara, ndamutwara. Imodoka, eh imodoka. Gwino ntere kujya kwa cyuko hari. Agarara, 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 agarara. Tuyandere, yego, yego. Safari. Safari. Mama, kumugira tumutwara. Agarara. Agarara. Mère, tu viens de mère. Mère, Chikari, Ufira, Nyamirambo, Butare. Mwana wa urano zawe ute koko mama sinashaka kujya ntekereza Edi. Narembiganije papa wawe ambwira ko hari umupasiteri azi ushobora kumusengera agakira naza turajya kumureba. Ibyo byawe nzongera kurya ariko yedo ari muzima. Wabwiriwe none uranaburaye ubona utazapfa koko wagire mu umwana utwite mama sinashobora kurya ko no kuryama byananiye kuse mama. Ibyo kuko Edi yarasaze cyangwa ndi kurota kugeza ntunge ntabwo ndabyumva. Ndabona bitoroshye. C'est Alia. Oui. Je me suis dit. Si tu avais dit, tu as un gars qui est en train de se faire. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Ngomba kwikora nakundi ko nibyiza gufasha abantu bose ko nawe utazuza kugirira neza cyane ibyo bintu uvuze ni ukuri kajya gukora gacyanye noneho nta kibazo.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Turerukana bazimu wose mu izina rya Yesu. Turasenye imbaraga zose z'umwijima mu izina rya Yesu. Demoni wabafasha murekure, murekure, murekure mu izina rya Yesu. Sohokamo, muvemo jena, jena soka mu izina rya Yesu. Toka, toka, soka jena, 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 jena mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu, soka muvemo, soka, jena muvemo, soka mo, soka, jena, jena mu izina rya Yesu. Muvemo, mu izina rya Yesu. Wisira Yesu Kristo. Wabaga sumishuba we. Ndakutegeka kakanya ngo mure kure. Wisira rya Yesu. Muvemo ujende. Toka Satan. Wabaga sumishuba we. Wanuka biwe. Wabaga sabazimu we. Sohoka mu buzima bwe. Sohoka mu buzima bwe. Sohoka. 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 Jenda. Jenda, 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 jenda. Jenda, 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 soka, muvemo, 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 soka, soka, soka. Mishina ya Yesu, amagana batemoni wose mwizina ya Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mishina ya Yesu. Katika jina la Yesu. Mishina ya Yesu. Mishina izina rya Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka Satani. Izina rya Yesu. Oh, Baba katika jina la Yesu Kristo. Oh, oh baba katika jina Yesu. Uri mwami mwiza. Uri mana nziza. Mana gira neza, mana y'imbaraga. Mana y'ubutware, mana y'ubushobozi. Amen. Tugushimira ko mukijeje. Kandi muhaye ubusima. Mu izina rya Yesu Kristo. Oh, haleluya. Cyo ni cyawe mwe. Amen. Cyo ni cyawe Yesu. Thank you Jesus. Uyu musore nafite abadayimoni benshi benshi cyane kandi gahunda yabo yari yo kumurangiza bakamwica burundu. Ndiho nsenga mbonye umudayimoni w'umwana. Gahunda afite yari yo kumwica. Gona fite rero kumurangizaho akamuvana akamumaraho. Mesina rya Yesu. Oh mana. Ariko Imana ishimwe ko mukishije. Pastor. Pastor. Yes. Ni kubera cyo umudayimoni w'Imana ari wamugendagaho. Kubigaragara. Mbere yuko ashaka umukobwa wanyu. Yari afite undi mugore. Yes. Bana we. Bana byaranye. Uwo mwana rero uyu nguyu yaramwishe. Umuzimu wa mwana wamwishe ni umutera. Kawunda yo umuzimu niyo kumurangizaho burundu. Edisha umwana we koko. Ubwo rero turagomba gusengera inzu yaba kugira ngo imyuka mu bibivemo igende. Kuko gahunda ifite niyo kurangiza umuryango wose ukarangiraho burundu. Turumvikana. Ariko Imana iramukishije. Amen, amen. Aragomba rero kugenda akajya kusaba uriya mugore w'imbabazi. Kuko ikigaragara ni nawe mugore we. Akamusaba imbabazi. Umuryango wose ukabohoka tugasengera inzu yabo bakaba mu mahoro. Thank you Jesus. Anet. Anet mawa.
maze ujye usenga. Fata igihe kinini cyo kwegera imbere y'Imana, cyo kwegera Imana. Mufate Imana muyikomeze ntimuyirekure ifite iz'Imana. Ushimwe Mana, warakoze. Ushimwe Mana, warakoze. Ushimwe Mana, warakoze. Ushimwe Mana, warakoze. Mbere rya. Yes. Ejo ugomba kujya mu rugo ugasanga mama afashe icyemezo cyo kubana nanje. Gusa koko urakomeje kugura imuzima James? Nose urumva nasaze. Ejo ugomba kujya mu rugo ugasanga mukecuru. Mbere ko hari n'ibiruhuko kandi ndakwiyamye uzafunga uwo munwa wawe. Kandi umeye koko. Wowe ubwo wambwiye kuri mugore afite umugabo. Gusa aramutse aje kumufata cyakaza kumucyura wabigenza gute? Ibyo ntibikureba. Ubu uzitegura ejo mu gitondo ugende kandi ntabwo nkwirukane. Ariko ntuzagira icyo ubwira mama. Ntabwo nyirukanye. Nditegura gusa nawe ubitekerezeho. Oya nabyo gutekerezaho nafashe umwanzuro. Hallelujah. Yesu ashimwe cyane. Hari ijambo ndankunda riri mu Bakorinto bakabiri bice cumi guhera ku murongo wa gatatu. Hajya havuga ngo muri twe harimo imbaraga zo gusenya no gukubita hasi buri kintu cyose kishyirejwe kurwanya kumenya Imana. Ngo nubwo tugenda nk'abantu ariko ntabwo turwana mu buryo bw'abantu, kuko intwaro z'intambara yacu ntabwo ari intwaro z'abantu. Yesu ashimwe cyane. Ngo dukubita hasi maka n'ikintu cyose kishyirejwe kurwanya kumenya Imana. Ngo kandi dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima byose kugira ngo tubigomorore Kristo. Oh haleluya. Tujya kwinjira mu mwanya wo gusenga duhamagara Imana. Iyi myuka maze iminsi impangana nayo igihe kirekire, maze iminsi impangana n'iyi myuka ashize igihe kinini cyane. Kandi njyewe nabwiye Satani nkubwira amagambo, namubwira ngo mvaze Satani nkubwire, ntabwo njyewe nzigera ngutinya, nta nubwo nzaguhindura umushyitsi. Kandi imbaraga zawe zose nzazitera ubwoba, nzanizinetarariza, nzishwanyaguze, nzihindure ubusa kugira ngo ubwoko bw'Imana ubashe kubohoka. Haleluya. Tujya kwinjira mu mwanya wo gusenga. Ndagira ngo buri wese ajye mu mwanya umwe, duhuze umutima dusenge, duhamagare Imana. Kandi ndasi neza ko hari ikintu Imana igiye gukora uyu mwanya. Ndasi neza ko hari amavuta y'Imana amanutse kugira ngo agire ibindi bintarema. Kuko tugiye guterura ibiri hasi, tubizamure, tubikubite hasi, tubyubike, tunetararize, dushwanyaguze, dutatanye, turimo. Yesu ashimwe cyane. Tugiye kwimura buri mbaraga zose z'abadayimoni. Oh baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mana turaguhamagara uyu munota. Turaguhamagaye muri uyu mwanya. Turaguhamagaye nyiri ngabe Imana. Mana nziza, mana ikomeye, mana ivuga ubukaba. Wategeka bigakomera. Uyu mwanya tuje imbere yawe. Uyu mwanya turaguhamagaye. Tuguhamagaye nk'Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Tuguhamagaye nk'umurengezi mwiza. Tuguhamagaye nk'Imana ifite imbaraga. Mu izina rya Yesu. Dutesheje agaciro muri imbaraga zose z'abadayimoni. Tunanishe gukora kose kw'abadayimoni. Mu izina rya Yesu. Buri imbaraga zose ziyoberana. Ubwami bwose bw'umwijima bwahaguruka kurwana. Ndetse no kurwanya ubwoko bw'Imana. Turamukubita hasi. Turashwanyaguza izo mbaraga. Turaneterariza ubwo butware. Mu izina rya Yesu Kristo. Turashana umuriro twikugakongora. Turavunaguza izo karande katika jina la Yesu. Turanimbura izo mbaraga. Turatatanya ubwo butware mu izina rya Yesu. Turashiririza izo mbaraga. Duteshaje agaciro ayo mapepo mu izina rya Yesu. Oh baba katika jina la Yesu Kristo. Ntabwo twifuza buri imbaraga zose. Aba bantu n'abakozi b'Imana, ubuturo bwabo burezwa. Uyu mugoroba bagomba kwezwa mu izina rya Yesu. Imbaraga z'Imana zigomba kugaragara. Ubutware bw'amaraso ya Yesu Kristo bwatwiciye Yesu. Imbaraga z'amaraso ya Yesu Kristo zigakutwica igikomere mu izina rya Yesu. Ubwoko bw'Imana bukagubwa neza. Imbaraga z'amaraso ya Yesu Kristo zikabubaka, zarangiza zikabakomeza. Oh baba katika jina la Yesu. Mukozi w'umuhanga
Ayi wenda tuwe nyiri ngabo mana twahamagaye ukatwumva mana twatabashu ukatwumva uyu muntu atanagira ngo wururuke uyu mugoro banda guhamagaye urukuwe muri yinsu n'izina rya Yesu ubwoko bwawe buruhuke kandi bagubwe neza nkuka wera bubake kandi bakomeze n'izina rya Yesu imbaraga z'umwuka wera zururuke kwa kuri bo icyubahiro cyabo kidendeza ahantu maze mwami mana nyiri ngabo uhereza umugisha imirimo y'amaboko yawe yose icyo bazaramburaho amaboko bakora cyose kizababere cyiza mu izina rya Yesu ujye ubarinda amajyana amaza ujye ubitaho uko bwije n'uko buceye uhagararane nabo mwuka wera urukubane nabo kandi bakomeze mu izina rya Yesu amen. Pastor, sinabona uburyo nagushimira kuko ubufasha ubwo ari bwo bwose wampaye ukabaha n'umuryango wanjye. Sinabona uburyo nkubwira ukuntu nishimye. Ndajya nkubwira ikintu kimwe gusa, fata umwanya wo kwiyegurira Imana. Igihe cyawe kinini cyose ugishyira imbere y'Imana, ntagire umwanya n'umutakaza wo gupfa ubusa imbere y'Imana. Niwo mutabazi wawe, niwo murengezi wawe, niwe uzagufasha mu bihe byawe byose ndetse n'umuryango wawe n'abazagukomokaho bose bazahabwa umugisha kubera wowe. Haleluya. Babyeyi banjye rero, nongeye kubasaba imbabazi zo kuba narabanye n'umwana wanyu mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Namubanye mutabizi, mumbabarire pe. Nukuri twarababariye kuko tutazi kubababarira ntago natabinjiye muri iyi nzu, kubera ko turi ababyeyi twagomba kubabarira. Bana banjye rero, umubyeyi ntiyakwanga kubabarira umwana we dore ko yaranamubyaye yamuruhije. Papa, nawe mama, ni ukuri nongeye kuhasaba imbabazi pe. Gusa njye ntabwo nabona uburyo mbashimira. Sinabona uburyo mbashimira uburyo mwabanye nanjye mu burwayi bwanjye. Imana izabampembere. Edi, icyo mbifurije ni mugende mubane neza kandi mubane mu mahoro. Gusa mugomba kwibuka kujya gusembazura mugara wahemukiye. Kuko Imana yaraje kukubabarira. Turi kumvikana? Ikindi kandi, mujye musenga Imana cyane kugira ngo ibafashe mu buzima mugiye gutangira. Yakoze
Mama bari ukaza tukagenda koko. Shindangire kanze tugende. Wibuke yuko ngiye wiyumba nicaye imbere ari ngomba ndumba nkurikira jambo ry'Imana neza sheri. Ngwino tugende bwe. Ikindi kandi wibuke yuko turivuze kuza kujya kureba bahanje na mugoro. None se sheri barabizi ko turi ujya kubareba. Yes, navugaga n'umugabo. Ngwino sheri, ngwino shangwe. Ngwino kwari. Mbabarire ibindi n'ibindi. Nubona shaka kureba Edi. Ko Edi umurebye hari ibintu byinshi anyibutse. Shaka si wari wanyemereye ko tubabwira bakaza. Ha, gusa ko mbona batinze bari. Wasanga wari ndagira umutuntu barimo baratunganya mu nzu. Mbabarira inkoze soni koko ndakwinginze niba unkunda inkoze soni ngo tujye kubareba tujye kuvugisha sonda jigenda Andi makuru se. Twari twaho tumeze neza. Tudatinze rero. Twararebye njye na madamu. Tubona twarakoze ibintu bidakwiye. Niyo mpamvu
nahisemo amagara Jose musaba yuko yantuzana Ange amusaba imbabazi arabinyemerera. Ange rero kugira ngo upfukame imbere yawe usaba imbabazi ku byo nagukoreye byose. Oya Edi, nikukamje. Ange, nisabye imbabazi ku byo nagukoreye byose. Naraguhemukiye bikabije. Nakoze amakosa amwe ya kinyamaswa atashobora kubabarirwa, ariko nisabye imbabazi. Edi, narakubabariye kandi n'umutima wanjye wose. Ange, ntabwo amakosa nakoze akwiriye kubabarirwa, ariko ngushimiye ibikorwa byiza by'igitwari wakoze umbabarira. Musabye imbabazi pe, kandi musabye imbabazi mbikuye ku mutima. Edi, humura kuko kubabarira biruhura umutima. Ange, urakoze kumbabarira pe. No, urakoze gusaba imbabazi. Kamu tuh zaman kemarin. Jukuri aja, kau balik lagi rumah. James, yes. Orang mana kamu pe? Gihagaze rero nagira ngo mbasabe ikintu kimwe, munyemerere dusenga Imana. Uwiteka Mana yera, Imana ikiranuka, Mana yera, Mana itunganye, mushimiye yuko wongeye kuduhuza n'uyu muryango, ukaba wemeye yuko twongera tukakundana tukabana, umwanzi Satani yari yatugabye n'igitero cy'urwango, ariko Umwami ngushimiye yuko utabyemeye ahubwo ukaba wongeye kuduhuza. Biherebwe icyubahiro, ha urukundo iyi miryango yacu ibeho neza, isabirana amazi n'umuriro, twongere tubeho kandi tubeshejweho n'imbaraga zawe Uwiteka Mwami Mana. Njyambaje n'izi zina ryo rye riteka mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Sinabona uburyo kinagushimira uburyo uruhuye umutima wanjye. Hararimo ikintu cy'inyundo cy'ikibuye cy'igitafari cyane. Ako Ange, uramfashije. Urakoze cyane pe, wongeye kunzanira umunezero w'umutima wanjye. James, uri umuntu w'umugabo kabisa. Muranduye kandi cyane. Indi nishimiye kumenya madamu. Edi, madamu se yitwa nde? Umudamu wanjye yitwa
iribagiza Anette. Ashanti. Natwe turishimye kuba mbere. Ni serio yuko ari mwebwe mugiye kuza kudusura rero namwe. Cyangwa se nimugoroba ateka inkoko muze. Nta kibazo.